Iki wumva ko waba warakoze mu buzima bwawe utazibagirwa? Urabona iriya myunyu y'inka? Ndayibona. Noneho batubuzaga kuyinyunya kandi narayikundaga. So noneho umunsi umwe, niko kantu nakoze mu buzima bwanjye, n'ubu njya ntekereza narasebye. Noneho umunsi umwe njya ndaha uyu munyu uyu mushumba uhora anyima, kaze nkwereke ikintu nkora. Ndagenda ndeba ahantu bayubika, mfata umunyu nkubika, urabona ya makoti ya kera agiraga udufuka tw'imbere, nkushyiramo. Noneho nigira nk'umupfa nkambwira ati: "Okay, kanahe mfata amata ntashye mukura amabuye wa munyu wose hasi." Nyine urumva rero nigeze n'imunyu umunyu ntabwo wagombaga no kumenya. Ariko icyo nyine ndi na sérieux rwose, ndi mukuri mukuntama gutya, ye data we, umunyu wose nka ngiye kubona umeneka hasi, narasebye. Ubwo se wari ugiye nuko ngo ubwo reka nze nkubwire papa, ufite icyo uri buvuge. Narize amarira, nta n'undi muntu ureba amarira cyangwa wari wakayari, nararize.